Your Talk News. Your Talk News. मेरे मुंह को बिठाएगा तो बिठाएगा थोड़ा आर्थिक है भारतीय सुपारी रहता क्यों भक्ति और पारेदार गीत है मुकुल Nahisemo neza gukurikirana amakuru n'ibiganiro twiga Petite Commerce kugenda bibagezaho turi mu gitondo cyo ku itariki 27 ukwezi no kwa 5 umwaka wa 2024 twongiye kubahereza ikaze mu makuru mu byukuri azindutse avugwa ngira ngo nkuko mutangiye mubibona n'amashusho ya Bertrand Abisimwa kimwe n'abandi bayobozi ba Alliance Fleuve Congo n'ubundi tuzindutse tubanyurizaho ndetse n'aho tugiye kutokingaho aya mashusho rero icyagamije nta kindi ngira ngo ku munsi wese twagiye tugaruka kuri byinshi ibitandukanye ndetse binakomeje kugenda abivugwa cyane tuza gukomoza ku bigendanye n'ibya Bertrand Abisimwa bya Lawrence Kanyuka ndetse tunakomoza ku bigendanye n'undi n'ibya Sultan Makenga yari yatangaje ubwo n'ibyari byaranze icyumweru muri rusange uyu munsi rero by'umwihariko tugiye kwinjira uko dutangiye iki cyumweru mudu irimo niyihe iyo niyo tugiye kugarukaho nk'uko mutangiye mubona video idasanzwe ni video igaragaza ibigendanye na Bertrand Abisimwa arimo atanga n'ubundi cyangwa se ashimira abakinnyi ku marushanwa y'ejo yabaye ese aya marushanwa yabaye agamije iki icyo nakubwira cyo na marushanwa yari yitabiriwe n'imbaga nyinshi ni ku munsi w'ejo ku masaha y'umugoroba mu bice bitandukanye n'ubundi byakomeje kugenda abikina umukino w'umupira w'amaguru ndetse bakaza no gutanga imidari n'izingabo za M23 byose turaza kubikomaza turebera hamwe uko byinshi bikomeje kugenda byitwara n'ubundi muri rusange so ngira ngo rero hari byinshi mu byakomeje kugenda bivugwa ndetse binagaragaza yuko mu byukuri imirwano ikomeje kugenda hari cyo ihindura n'ubundi muri rusange turaza rero gukomoza ku bigendanye n'imirwano ngira ngo wenda ku buhanga bw'ibyuma badukuriremo ano mashusho y'iyi mikino yo ku munsi w'ejo ni imirwano yabaye ku masaha y'umugoroba ikaba yari imirwano idasanzwe aho bivugwa yuko igisirikare cya M23 ku masaha y'umugoroba ibice birimo Tongo ubwo ari muri teritwari ya Rucuro ibirimo ino axe ya Rwindi ibirimo ibice birimo Kibaya Rubaya ni ibice bigaragara ko byabereyemo imirwano idasanzwe ukongeraho hano muri axe ya Sake ese ibyo bice byitwaye gute ibigendanye n'imirwano ibyo byose turaza kubigara ko turebera hamwe uko bimeze nako kandi ku munsi w'ejo umunyekongo akaba n'umubirigi usanzwe ari inzobere mu bushakashatsi mu bya gisirikare bamwita Jean-Jacques Wondo afungiye ikinshasa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo arakekwaho uruhare mu gikorwa cyo guhirika ubutegetsi cyapfuye tariki ya 19 Gicurasi 2024 ayo ni amakuru turaza kuganiraho turebera hamwe uko yifashe ndetse n'ibiri kuyavugwaho byose ngira ngo iyi nkuru wenda muje kumunyemereye twaza kunayiheraho tukarebera hamwe uko ikomeje kugenda evugwa n'undi 5 kuri 5 so ni byinshi rero turaza kugenda tukomoza turebera uko bimeze ariko ibyo byose biraza kutwinjiza ku mirwano izindutse kuko nayo ikomeje kugenda ifata indi ntera ku bwinshi donc ikomeje kugenda iba myinshi yose turaza kugenda twigara kuturebera hamwe uko imeze nuko ikomeje kugenda ivugwa turaza kwerekeza mu Byogoma no muri Sud Kivu turasoreza i Burundi hari kuvugwa byinshi cyane bikomeye turaza kugenda dukomoza turebera hamwe ese byifashe gute mu biri kuvugwa gifashe gute mu biri kugenda bigarukwaho cyane cyane mu bitangaza makuru bitandukanye ariko byandikira ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nanabonereho umwanya wo kwisegura ngira ngo hari abantu bamaze iminsi banyandikira bambwira ati ahangaha si uko bavuga babikora uko nguko biko mwarakoze cyane by the way mfashe umwanya ngo mbashimire mu by'ukuri mwarakoze cyane narabibonye buriya ukora ni nawe ukosa ubwo hari ibyo twabanye tugomba gukosora so mwarakoze rero ka twanzike duhere ku nkuru n'ubundi zitandukanye mbere yuko twerekeza ku bigendanye n'uyu munsi mukuru wo ku munsi w'ejo nkeka yuko nibwo amakuru yagiye hanze ariko nkeka yuko n'ubundi amakuru ibi ngibi byabaye n'ubundi ubwo habaga umunsi wo kwizihiriza umunsi mpuzamahanga wa football ari nabwo bafashe Bertrand Abisimwa yambitse habayeho ibyo iryo rushanwa ndetse Bertrand Abisimwa ku munsi w'ejo akaza kwa
kubambika imidari yabatsinze n'undi ayo marushanwa yahariwe umunsi mukuru wa football. Ibyo turaza kuba tubigarukaho, reka duhere n'undi kubigendanye n'uyu mubirigi w'umunyekongo ufungiye i Kinshasa ukekwaho uruhare muri no kudeta yapfubye ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ubu rero amakuru twabaze kuba tumenya, umunyekongo akaba n'umubirigi usanzwe ari inzobere mu bushakashatsi mu bya gisirikare, bamwita Jean-Jacques Wondo, ufungiwe i Kinshasa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ukekwaho n'undi kugira uruhare mu gikorwa cyo guhirika ku butegetsi cyapfugiye tariki ya 19 Gicurasi mu mwaka wa 2024. Ni igikorwa cyari kiyobowe n'ubundi n'umunyekongo bita Christian Malanga wari ufite ubwenegihugu bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Cyabaye n'ubundi mu rukerera rwo ku itariki 19, ariko ntikigire icyo kimara ndetse ntikimara n'umwanya munini, kuko abasirikare ba RDC bahise bakurizamo n'ubundi cyangwa se bagihurizamo, ndetse cyabaye mu rukerera rwo kururiya munsi bikaza kuvugwa yuko n'ubundi ari M23 nyuma yari kishi inyuma. Ibyo bikaza kuvaho, bamwe bakaza kugaragaza ko ngo nanone ari u Rwanda, ibyo nabyo bikavaho, ndetse bikaza kugaragara n'ubundi nta n'umwe ugishyizweho cyangwa se kigeretsweho, ahubwo bikaza kugerekwa kuri abasirikare bafashwe b'Abanyamerika muri rusange. Umuvugizi rero w'igisirikare cya RDC yitwa General Major Sylvain Ekenge yatangaje yuko abarwanyi bagera kuri 50 bari bari muri iki gikorwa batawe muri yombi. Maranga arasirwa n'undi ku biro by'umukuru w'igihugu ubwo yari yanze n'undi kumanika amaboko. Tariki ya 22 Gicurasi Wondo waherukaga n'undi kwinjira mu bajyanama b'urwego rwa RDC rushinzwe iperereza NR yatawe muri yombi n'ubutasi bw'igisirikare cya Demiapi nyuma yo gukekwa n'undi kuvugana na Maranga igihe mu gihe cyavuba cyane. Umwe rero mu badiplomate yabwiye ikinyamakuru La Libre ati Jean-Jacques Wondo bamubonye babonye ifoto ye muri 2017 aho yari kumwe na Christian Maranga, urwego rw'ubutasi rwamushinjiye ko avugana n'uyu muyobozi wa coup d'etat yapfubye. Maranga kandi wari umuntu wahamagaraga buri wese, ni umwe mu bari bari bahanzwe n'undi amaso cyane bitewe n'uko yari inzobere mu bya gisirikare n'undi muri rusange. Iki kinyamakuru rero kandi cyatangaje ko Ministeri y'Ububanyi n'Amahanga mu gihugu cy'Ububiligi kuri tariki 25 ngira ngo hari ku munsi w'ejo bundi hashize ya 2024 Gicurasi yakemereye ko yemereye kiriya kinyamakuru ko uwitwa Wondo Jean-Jacques yabaye umusirikare ndetse kandi yise mu ishuri rikuru rya gisirikare rya RM cyangwa se Ecole Royale Militaire riri i Bruxelles mu Bubiligi, ndetse kwinjizwa mu bajyanama ba NR yabifashijwemo n'umuyobozi w'urwego rwa Lieutenant Dr Daniel Lusadusi Binganye. Uwo ni wamufashije kwinjira muhariya n'undi nk'uko amakuru akomeje kugenda bigaragaza. Ngira ngo rero uyu mugabo nubwo dutangiriye wenda kuri ibi ngibi n'ushinjwa kuba yaragize uruhare mu bigendanye n'iriya coup d'etat yapfubye, uyu nawe akaba yamaze kuba atabwa muri yombi. So ibyo ntabwo ari inkuru, reka dukomereze kuri ino nkuru igaragaza n'undi Bertrand Bisimwa kimwe n'abayobozi batandukanye ba Alliance Fleuve Congo byinshi bakomeje kugenda batangaza muri rusange. Ngira ngo rero amwe mu makuru yakomeje kugenda agarukaho donc anavugwa aragaragaza uko igisirikare cya M23 cyakomeje kugenda cyakira ano marushanwa yabaye ndetse ku munsi w'ejo ngira ngo nabwo yasojwe. Muri Twitter rero cyase mu butumwa bwashyizwe hagaragara na Lawrence Kanyuka yagize ati turashimira byimazeyo amakipe yose yitabiriye iri rushanwa ubwitange bwose, siporo ni ishyaka ryatumye iki gikorwa kigenda neza kandi ibirori birazatangira mu bihe birembere nitumara n'undi kugenda tubiyegereza muri rusange. Atariko turabashimiye byimaze kuko n'iby'agaciro kuba mwongeye kugaragaza yuko muri kumwe natwe. Turabashimira kandi n'abaturage kubwitange n'inkunga itabagaragaje n'undi muri aya marushanwa kuba uruhare muri bamwe mu bagize uruhare ndetse n'ishyaka byagikomeje kujya bitugaragariza byinshi bitandukanye, ndetse kandi kuza kwanyu byagize uruhare runini muri ibi birori byo kwizihiza ndetse no guhuza
umunsi mpuzamahanga wa siporo no guhatana mu rusange. Turashimira kandi byimazeyo ingabo z'impindura matwara Alliance Fleuve Congo zashyizwe n'undi zishinzwe umutekano mu turere twabuhowe, ndetse kandi bigaragara yuko zacunze umutekano neza muri rusange. Nkesha kuba zose ronzi kesha kuba maso no kwitanga, amarushanwa yagenze neza bituma abantu bose bishimira byimazeyo ibirori by'amahoro yuzuye mu mitima. Ngahe nguko rero yanamagambo uno mugabo yatangajwe twa Lawrence Kanyuka yatangaje ku munsi wejo masaha ni mugoroba. Ngira ngo rero mwatangiye mubona video twatangiye tubereka, ni video igaragaza imbaraga M23 yagishyira mu rugamba, ndetse binakomeje kugenda bigaragara yuko ari M23 yakomeje kugenda ishimangira ko ibyendanye n'uru rugamba mu gikuri yabiteguye neza, kandi yifuza ko byakomeza kugenda bitera imbere muri rusange. So ngira ngo rero mu magambo yatangajwe yakomeje kugenda ba menshi, yakomeza kugenda avugwa, ariko biragaragara yuko ni igikorwa kirimo gender balance. M23 busanzwe tuzi yuko irimo abasirikare b'ingeri zose, irimo abagore, abakobwa, abagabo, abasore, ni benshi cyane. Ngira ngo twamaze kubona n'abana bari kwijoininga muri iyi minsi, by the way biragaragara yuko bakomeje n'undi kugenda baba benshi. Ni na byinshi biri kuvugwa muri iki gisirikare n'ubundi M23 ihuriyeho na Alliance Fleuve Congo. Byinshi rero mu byavuzwe ngira ngo byanakomeje kugenda bigaragara, M23 iki gikorwa nyirizina ku munsi wejo ndababwiza ukuri ko cyatangiye. Benshi bibaza bati ese bimeze bite, abandi bibaza bati ko tubona n'ubundi bisa nkaho igisirikare cya M23 gikomeje kugenda kigaragaza imbaraga zacyo, ndetse no gushaka uko cyakomeza mu by'ukuri guhangana, ndetse bisa nkaho benshi bavuga bati nanone kiri inyuma iby'imirwano, situzi nimba kizabishyiraho umuhate uhagije cyangwa se kizakomeza kurwana. Ariko twamenye neza ko ibigendanye n'ibiri kuvugwa ubwabyo n'ibikorwa byongera gushimangira yuko M23 nta mikino. Ku munsi wejo ababibonye babonye urubyiruko rw'abana bato cyane rwose babyina mu birori, babyina za mbyino zimeze nk'imbyino nyarwanda rwose, imbyino gakondo. Nyeka ko umuco hano muri Nord Kivu cyase hano muri Easter Congo, ubwo ni murasirazuba bwa Republika ya Demokarasi ya Congo, bafite umuco wenda gusa neza neza n'u Rwanda cyase Abarundi wo kubyina muri rusange. Kugira ngo nkuko muri kugenda mubibona mu mashusho nkomeza kujya mbahereza n'amashusho agaragaza ibyo ki babyinaga, ibi byose byaberaga ahitwa Bunagana, ni muri kari agace ka Sud Kivu, agace kagaragaramo n'undi ibikorwa byinshi cyane bitandukanye. Binagaragara yuko iki gisirikare cya M23 kirimo kiragaragaza ubudahangarwa, kirimo kiragaragaza imiterere yuko buri kimwe cyose kifashe mu by'ukuri nk'uko amakuru arimo yakomeje kugenda bigaragaza. So ku rundi ruhande rero birasa nk'aho n'undi M23 ibisubizo byayo byose ikomeje kugenda ikora, birimo ibyo kugenda n'ubundi yirwanaho, ari nako ikomeza kugenda irwana ku baturage muri rusange. So ngira ngo rero ni byinshi mu biri kuvugwa binagenda bigarukwaho n'undi 5-5 kuri ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo bigenanye n'imirwano. Ibyo rero byaberaga ku munsi wejo hano muri bino bice n'ubundi bya teritwari muri Bunagana, niho hakomeze kugenda habera ibi byose. Ngira ngo rero byakomeje kugenda bya byinshi, ndetse byanakomeje kugenda byigaragaza n'undi 5-5. So ni byinshi mu byakomeje kujya bivugwa. Reka wenda twerekeze tunabiveho kuko ngira ngo mwabibonye Britara Bisimwa. Reka wenda manyuruzemo akandi ka video gato cyane mbere yuko tugera muri Sud Kivu yakomeje kujya avugwa, kuko ngira ngo naho ni byinshi byakomeje kugenda bivugwa. Mbere yuko bitangwa kwa vijana, turasaba arbitre kwari batatu bafite hapa, les arbitre merci beaucoup mukui.
Merci beaucoup. Nous sommes ça. Yes, ngira ngo rero mwamubonye ni Bertrand Bisimwa ari kumwe n'abayobozi batandukanye mu nzego zitandukanye mu byukuri rero nuko nguko ibintu byifashe nuko binakomeje kugenda abivugwa n'undi gatanu kuri gatanu so wenda turaza kugenda dukurikirana byinshi turebera mwuko bimeze ariko ndababwiza ukuri ko bikomeje kugenda byongera ku bwinshi bikomeje kugenda biba byinshi n'undi muri rusange katwerekeze wenda ku mirwano yo ku munsi w'ejo nkeka yuko ni mirwano ikomeje kuvugwa ari ikomeje kuvugwa cyane ku bwinshi ni mirwano binavugwa yuko yatwaye ubuzima bwa bamwe mu basivile na benshi cyane kurushaho ikaba ari ni mirwano mu byukuri ikomeje kugenda bigaragara yuko ari myinshi cyane so amirwano rero yabaye ku munsi w'ejo tunayi komozeho wenda turebiramwe uko imeze ku munsi w'ejo mu masaha ya mu gitondo twagarutse ku mirwano yari kuba abakurikiranye amakuru yacu ya hano ya mu gitondo mwakomeje kugenda amubyumva n'undi mu rusange abakurikiranye amakuru yacu hano mu masaha y'igicamunsi twabigarutseho ni mirwano bigaragara yuko n'undi still M23 iracyakomeje kugenda igaragaza ibikorwa hanini birimo ibyo kugenda yirwanaho ari nako irwana ku buzima bw'abaturage so muri byinshi byavuzwe wenda byanakomeje kujya bigarukwaho biravugwa ko igisirikare cya M23 ku munsi w'ejo ni igisirikare cyakomeje kugera kigaragaza imbaraga zacyo zo gushaka uko cyakirwanaho ni igisirikare cyongeye gushimangira yuko imirwano iri kuba ubwayo ari mirwano idasanzwe ndetse biza kuvugwa yuko nyirizina igikorwa cyabaye cyuko bagerageza kwigarurira ibice bitandukanye ni igikorwa bigaragara yuko M23 yakomeje kugenda ishakisha imbaraga zose yakomeje kugenda gerageza kugira ngo irebe yuko n'ubundi stil yakomeza ibirimo kugenda itabara abaturage so ni byinshi rero byakomeje kugira bivugwa ndetse byanakomeje kugenda bigarukaho biragaragara yuko ikino gisirikare cya M23 n'ubundi uyu munsi ni igisirikare kivugamo imbaraga nyinshi cyane zitandukanye muri rusange so ngaye nguko rero nuko bimeze nuko byifashe mu biri kuvugwa ngira ngo birumvikana ko bikomeje kugenda bya byinshi bikomeje kugira bigaragara ko stil n'ubundi M23 igishakisha za mbaraga zayo zo kuba yakomeza ibikorwa ahanini birimo ibyo kwirwanaho ndetse no kurwana ku baturage n'ubundi muri rusange iyi mirwano yo ku munsi w'ejo bivugwa yuko ibice birimo za ngungu ibice birimo za kikuku by'umwihariko kikuku aho ni muri teritwari ya Rucuru uvuye hano za Rwi ndi bivugwa yuko hari habereho ikitwa imirwano ngira ngo masaha y'isambiri nibwo amakuru yakomeje kugenda cicikana bivugwa ko ahitwa kikuku akana gace kaberemo imirwano mu nshaka zami na gace kaberemo imirwano yo ku rwego rw'ejuru binavugwa ko M23 mu byukuri yakomeje kurwana ndetse muri uko kurwana kwayo bikaba bivugwa yuko stil n'ubundi yakomeje imbaraga zirimo izo gushaka ibisubizo ndetse no kuba bakomeza kwirwanaho ariko birasangira ngo abagenekereje gukurikirana neza uko ino miterere y'imirwano imeze birasa nkaho stil n'ubundi M23 gifite za mbaraga zo kuvuga ngo uyu munsi dukoze uku ntago bishobora gucamo kuko nka za kikuku basherinze bishoboka barasheringa ariko M23 stil n'ubundi ikomeza bya bikorwa hanini birimo byo kwirwanaho ndetse no kugenda irwana ku buzima bw'abaturage kuko birasa nkaho M23 ibikorwa byo kurwana ku buzima bw'abaturage ibingibi bari kubishakisha imbaraga
barimo baravuga ati byanga bikunda bigomba gucamo, ati byanga bikunda tugomba kubikora neza kandi twizeye ko biraza kugenda neza nubundi muri rusange. So ni byinshi rero mu byagiye bigarukwaho byanagiye bivugwa cyane, natwe turaza kugenda tubiva imuzi ni muzingo turebera hamwe byinshi bikomeje kuyabivugwa, kuko ngira ngo ku masaha y'umugoroba biragaragara igiko nundi style ni M23 yari gikomeje kugenda ishakisha imbaraga zayo, ni M23 yari gikomeje kugenda yitsa kugira ngo irebe ese biraza gukorwa bite, biraza kugenda bite, igaragaza rero byinshi bitandukanye mu yundi mu byukuri mu byakomeje kugenda bivugwa nubundi gatano kuri kagenzi kako. Reka twerekeze ku bizindutse tuze no kubonera gufatiraho umwanya bivugwa kuri za FDLR, kuko ngira ngo nazo ziravugwaho byinshi cyane bikomeye. Igisirikare cya FDLR kirimo amakuru menshi cyane atandukanye. Impamvu nkigarutseho ni igisirikare cy'abajenosideri, benshi nabahoze mbona bari kukikoma kuri ubutaka bwa Kongo bavuga ati FARDC koko ihitemo gukorana n'imitwe y'inyeshyamba irimo n'iyi FDLR, ubu se ni gute tutashyigikira M23? Ibyo nibyo bibazaga. Anyway, ibyo ngiye ntago ndibuze kubihereza umwanya, ahubwo hari ikindi ndibuze kugaruka kuri FDLR kiri no mu bikomeje kugera bivugwa, binagaragara yuko mu by'ukuri ibibazo biri kugenda bibazo bikomeye cyane, biri kugenda byongera n'undi muri rusange nk'uko amakuru ari mu yakomeza kugenda abigaragaza anabikomezaho muri rusange. So ni byinshi, ni byinshi mu byavuzwe byanakomeje kugenda bigarukwaho muri rusange, ariko ngira ngo igiteye kutuma tugera tunabigarukwaho nuko ino mirwano n'ubundi stere ikomeje kugenda iba, biragaragara yuko igisirikare cya M23 gifite ukuntu kiri kwirwanira ibintu byacyo, gifite n'ukuntu kiri gufata ino mirwano iri kuba. So birumvikana ko rero ari myinshi mu yikomeje kugenda igarukwaho n'ubundi muri rusange. Reka wenda twerekeze nko ku mirwano izindutse, kuko biragaragara yuko mu by'ukuri ikomeje kuba myinshi ku bwinshi, ikomeje kugenda bigaragara yuko FARDC 23 yose birasa nkaho n'ubundi style bagikomeje bya bikorwa ahanini birimo ibyo kwirwanaho ndetse no kugenda barwana ku baturage n'ubundi gatanu kuri gatanu. Ubu rero amakuru ashimangira yuko igisirikare ngo cya M23 n'ubundi kugeza uyu munsi kigikomeje kwishakira ibisubizo, aho bivugwa ko mu mirwano izindutse ikitwa FARDC baracyakomeje kurwana ngarama, baracyakomeje gushakisha uko bakirwanaho, baracyakomeje kwiyumvisha ko n'ubundi hari cyakorwa kugira ngo ubuzima bw'abaturage bushakishwe ndetse ibunakomeze kugenda neza. Icyabaye ni iki rero mu makuru twabonye? Bivuga yuko mu basirikare bose bari komeje kugenda barwana ngikitwa M23 cyakomeje kwishakira ibisubizo ndetse kinakomeza kugenda kirwana kuri aba baturage bacyo, aho bivuga yuko byabaye ngombwa ko FARDC n'ubundi muri rusange ishakisha imbaraga zose ikoresha kugira ngo irebe yuko ibigendanye n'ino mirwano yayirwana, ariko n'ubundi stili birasa nkaho ibikorwa by'imirwano bikomeje kugenda bigorana, kuko ni M23 bivugwa yuko mu mirwano izindutse mu bice. Nanone igitangaje ari uko ibice byabereye mu mirwano ku munsi w'ejo n'ubizindukiye mu mirwano, nuzo hano za Kikuku hazindukiye imirwano Rwindi, iki gice nacyo kizindukiyemo guhangana kudasanzwe ndetse n'imirwano, hakaza ibice birimo hano muri Axis ya Sake. Ibyo ni ibice byose ndi kubabwira bizindukiyemo ikintu bita bombardezo yo ku rwego rwo hejuru muri rusange. Ngaye nguko rero nuko byifashe mu biri kuvugwa, nuko byifashe mu bikomeza kugenda bigarukwaho, binavugwa ko iki gisirikare cya M23 amakuru twabonye nuko n'ubundi style kiracyakomeje kwirwanaho ndetse kandi kirashimangira ko iby'imirwano kiraza gukora ibishoboka byose kikaza n'undi kugenda kirwanaho n'undi muri rusange. Ngaye nguko rero nuko bimeze, nuko bimeze nta byinshi ndi bivuge ku bigendanye n'imirwano izindutse, ahubwo reka twerekeze mu mujyi wa Goma, naho amakuru ndi kuhabona akomeje kugenda aba menshi y'ibiri kuvugwa hano mu mujyi wa Goma. Bikomeje kujya bigaragara yuko ikitwa M23 hano mu mujyi wa Goma benshi bavuga bati turacyabategereje rwose, turabategereje, nimugire muze rwose, ibibazo bikomeje kwiyongera muri rusange. So mu makuru rero avugwa ndetse anavugwa cyane mu bikomeje kugenda bigaragara, basa nkaho muri kino gisirikare n'undi style cya M23 bivugwa ko gitegerejwe hari mu mujyi wa Goma, ubu abaturage noneho
bongeye kuvuga bati nyamara biraca amarenga ko hari abasirikare batandukanye bashobora kutugeraho hano muri uyu mujyi wa Goma. Igihari ndetse kinakomeye bivugwa ko muri abasirikare bakomeye bari hariya ngo rwose harimo n'abasirikare batandukanye bavuga bati nyamara ibi byaba byiza kurushaho biramutse bigenze uku nguko. Urumva rero ni byinshi mu biri kugenda bivugwa. Donc binagarukwaho hariya n'ubundi kuri kiriya gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo mu mujyi wa Goma. Ariko igihari kino mu bikomeje kuyabivugwa ni uko bongeye kugabwaho ibitero n'abazalendo bivuga yuko bari basahuye ingo zigera kuri 7 hariya muri uriya mujyi wa Goma. Ariko aba bazalendo bikavugwa yuko bitwikira ijoro. Ati rwose M23 mamarwa ntago dushobora kuyishinja kuko turabizi imirwandira, turabizi uko byose bimeze. Ati rero kuri inshuro ntago dushobora kwishinja n'ubundi muri rusange. Ibyo rero ni imwe mu biri kugarukwaho binagenda bivugwa n'undi 5/5 kubikomeje kugenda bikomozwa hariya ku butaka bwa kiriya gihugu cya Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo. Byumvikane ko rero ibibazo n'ubundi still biracyakomeje kugenda byongera muri rusange nk'uko rero amakuru ari mu yakomeje kugenda abigaragaza n'undi 5/5 kako. Reka wenda twerekeze nko muri Goma nyirizina amakuru akomeje kugenda yivugwa gwamo kuko nayo n'ubundi stili biragaragara yuko akomeje kwiyongera ku bwinshi, biragaragara yuko akomeje kuba menshi. Ubu rero ikivugwa mu mujyi wa Goma ni bigendanye n'ibitero byo ku masaha y'umugoroba. Amakuru twabonye tugomba no kwicara iruhande kugira ngo tuyabagezeho yose uko yakabaye nuko igisirikare cya M23 uyu munsi kivuga ko kifuza kuba cyabuhora abaturage mu mujyi wa Goma byongeye kugaragara ko naho bugarijwe. Kini kibugarijwe ni ibikorwa by'inzara. Benshi bibaza bati ese bizakemuka gihe ki, imihanda izafunguka gihe ki, ko tubana n'undi inzara igiye kudutera ubwoba. Umuhanda wa Sidi Kivu warafunzwe, umuhanda wa teritwari zitandukanye warafunzwe. Ati rero byumvikane ko ni ibibazo bikomeye cyane n'ubundi muri rusange. So nuko bimeze muri Sidi Kivu rero ubwo ruracyari urujya n'uruza n'ubundi ruri kwerekezayo. Ndetse kuri ubu amakuru agaragaza yuko ingabo zo kwa Makanika, General Makanika, uyu mugabo n'ingabo ze zakwirwaneho hari muri Sud Kivu by'umwihariko mu cyo biri mu ganza bya bya FARDC biravugwa ko bakomeje kurwana hasi hejuru ndetse kandi umutekano wabo hari gushakishwa icyatuma wubahirizwa. Rero nk'uko amakuru ari mu yakomeje kugenda abigarukaho ndetse anabikomozaho muri rusange. Ngira ngo rero ni byinshi mu byavuzwe. Reka dusoreze i Burundi. Ngira ngo i Burundi naho hakomeje kujya havugwa amakuru menshi cyane atandukanye akomeza kugenda agarukaho. Ikivugwa rero i Burundi ni ubukene buri kuvuza ubuhuha. Mwabantu mwe ndababwiza ukuri ko uno mugabo bita Evariste Ndayishimiye ni umugabo kuri manda ye amaze ku butegetsi muri iki gihugu cy'u Burundi wagiye akora amarorerwa, wagiye ugaragarizwa kutishimirwa. Ndetse ubu ndababwiza ukuri ko n'ubundi stili ibibazo nubwo biri kugenda birangira ariko nabwo bigaragara yuko bikomeza kugenda bifata indirira kuri burataka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo ku bigendanye n'imirwanire iri hagati y'impande zombi ndetse n'ibyo nkomeje kugenda nikururira. Ngaye nguko rero reka mbashimire mwakoze cyane kuba nanjye ngira ngo wenda ngerageje kuyanyuramo nirukanka byinshi byose ndabibabwiye isaha n'isaha mba mpari nshobora kuba nabafasha n'ubundi ibikorwa byose bigakomeza kugenda abigenda neza muri rusange. Turabashimiye mwakoze cyane kuba natwe muri amakuru n'ibiganiro bikomeje kugenda bitugeraho kuri uyu muyoboro wacu watwiga update. Hanyuma hagataho ngaho gahunda za twiga update zo zirakomeje. Your talk, news.